njye nitwa Mucyo Jean de Dieu aba ndi umushinjacyaha mukuru wa Repubulika nkaba naranacitse ku icumu ubundi wacu ni Butare ariko 1994 nari narahangaha i Kigali urabona ntabwo mbere wabaga uvuga uti se byagenze bite abantu bacu baba barashyinguye se ntabwo bashyinguwe ariko ubwo haza ikibazo rero cy'ukuntu abantu babashyize icyo gihe byari ibibazo bikomeye cyane ariko dukora inama n'abacitse ku icumu b'iwacu ni imbazi tuza gusanga ikibazo cyari gihari ari abantu babashyize ariko ahantu twabonaga cyane cyane ni ahantu hari icyobo ubundi cyajyagamo urabona uko babaga inka bagashyiramo imyanda bari baragicukuriye gushyiramo iyo myanda ni kuri stade yahari imbazi mu byiza abantu bacu barabisha bicira kuri stade abenshi barangije babata muri icyo cyobo twaragomba kubavanamo harimo n'abavandimwe banjye n'abana ba mukuru wanjye na mukuru wanjye n'umudamu we icyo gihe tuvuga ko tugomba kubashyira ahantu turacukura dusasamo za shitingi none tujya gucukura ahandi kugira ngo tubone ukuntu tubavanamo ni ibintu byabaye birebire cyane kuri icyo gihe nawe byarabaga ukavuga uti ndabonamo uwanjye bamubonye abandi se bo baba babonye icyo gihe twese abacitse ku icumu bangwa twese twarahazaga baracukura baravanamo abantu kubera ko ari bo bavuga ko ari mu babanje ndababura ariko byibura tubasha kubavanamo noneho tubashyingura twavuga ko icyo gihe byari mu cyubahiro ariko nyuma nibwo naje kubabwira ikibazo muza kudufasha noneho twubaka urwibutso nyarwibutso kuri icyo gihe twarabashyinguye kuko dukora misa tugera dute abantu barishima ariko nyuma yaho tuza gusanga ukuntu twabashyinguye nabyo atari bidahagije kuko twabashyizemo turongera turorosa turongera dushyiraho igitaka hari igihe muri iki gihe kubera nk'abantu bavuga nk'abiriya tuvuge nk'abari abafungwa avuga ati reka nirege mbabwire ahantu wajya kure ugasanga hari ahantu bahishe akavuga ati ngewe hari ahantu nzi byagenze gutya na gutya mugende muharebe twagenda twacukura tugasanga abantu barimo hakaba n'abandi ajya gutya bariho bubaka cyangwa bariho bahinga bakagwa ku bantu icyo gihe twavuga tuti mubashyire hamwe noneho tuzageza igihe bose tubashyingurira ni benshi icyo gihe dushyingura bwa mbere byararengaga 800 bwa mbere dudashyizemo abandi bagiye baza kandi hariya gihe mvuga ni hino hari ahandi hirya isimbi nanone ku bufatanye bwanyu nanone badufashije naho babasha kuharangiza ubwo ni ahantu habiri ariko ni henshi hagikeneye kugira ubwo twe twakoze mu gace k'iwacu twibukaga ahantu batatu bikiri maraba twibukaga imbazi twibuka isimbi ariko hakaza isovu hariya hafi y'abari babikira naho twari tutarahatunganya tugishakisha uburyo naho twahatunganya ni ibintu birafasha kuko byibura n'iriya minsi iyo yegereje mu kwa kane wumva byibura uwawe afite ahantu ari niyo haba n'izo misa tukagira gute ariko abantu bakajyayo buri gihe niyo unahaciye rero ujyanye niyo njyanye n'abana b'iteka ducaye tugaca mu rugo ariko tugaca no kureba nkagenda nkereka abantu twabashyize ahangaha ikindi rero ni ukumya kwibuka bariya abantu bacu ni ibintu biteye agahinda kuko ari ahantu hakiri amagufa ejo ubundi naciye za gikongoro ariko duca ahantu dusanga amagufa akiri mu kizu cyari aho ngaho cyari kimeze nk'akirimo kuva 1994 ntarageze ndumirwa aho hantu